Imana ikoye. None se ko ndeba udafite imyenda y'akazi? Ese wagira amaye akazi? None se gahunda twari twapanze kandi urayishe? Ese wari wambwiye ngo duhurire hano ngaha nyine tugende. Nyine gahunda twari dufitanye yo kujya ahantu, ariko urabona mvuye mu kazi. None se urabona njyewe naje kuva mpagaze hano gutyo? Wirakara. None wowe rero umbwira nitahire rero. None se umpamagaye kuri telefone urambwira ngo nagutindiza nimbaho, none se ubu ngubu urabona icyo imyenda y'akazi, ndajya kugutegereza? Se urajya mu rugo ujya kwambara? Eh? Oya mani, mbabarira nawe. Si buriya se nigendere se? Kugira ngo urebe mani kugira ngo. None se bitebye ko ndi kunyicira gahunda? Utangiye kurakara. Ndigendeye rero, niba nta gahunda njye ndabona nta gahunda. Gahunda dufitanye subizi. None se igihe wahereye umpamagara kuri telefone, ibintu wambwira uragenewe wowe? Ariko twakugeza hapo siporo kugendera abana banabona. None se gahunda ufite niyo turagenda cyangwa nawe tujya? Ariko ntukajye uza kunyura mu Ibyo wamuhamagariye hano ngaho, ibi ngibi wowe byari biri mu bintu twavanye. Reba mu kazi, gahunda twari dufitanye n'iyi ngiyi. Dore nanjye nawe gahunda ko araza kuba anyereka. Atari ibyo kubeshya. Mani, tuvuye mu kazi, urumva ubu saa masupani cyako natwe singiye kontakte. Mu izina ry'Imana turakunda. Nawe urabibonye. Yawe wari umukorokozi. Wihanganye. Weretse muri telefone zawe buri munsi duhora tuvugana, aba batamaze dukorana. Ugende nari mworeke tugeze abantu. Iyo bwanzura ariko ntabwo. Siyo kuhagaze hasi. Ah baby, waretse kuneza abantu, waretse kuneza abantu. Mbese muvugana kuri telefone? Uyu umuntu aguteye ivi ushaka. Gusohokana. Mbese ubundi umuntu utagukundira mu mwenda ukora ubundi ukeneye amakositimu. Amabare kuri Imana ishatse kukwereka umuntu mugiye kubana. Kugira umuhimiko nawe nje kwita. Kugira umuhimiko nawe. Dore umwana. Biko. Ntabwo mfite umwanya wo kwambara impeta ngo narakubwiye ese uko naje ntabwo njye nawe nta gahunda mfitanye nawe. Umuntu akwambika impeta mutagiye kubana. Yaramubwiye ko njye nazashaka navuga ko nzabyara Mana, ikintu kimbabaza ni ibintu byose mukorera njye ndihiringa ansaba buri kimwe cyose izina ry'Imana yo mu ijuru ndagikora. Ni umusalmani turakora. Yingo mo Kwiteza abantu mpamvu ugategura. Mo.